Maze igihe nishima, ikirazo utuma nishima. Maze igihe nishima, gasikira utuma nishima cyane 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 cyane. Yowe mbona unkwiriye, ugiye umenya narira. Izo ni zo nzozi zanjye rukumbi zanjye, uranseta imbavu mbaze. Abafisi nyamurinda wowe usigaye ariko uduce twa daje, n'agasatsi waragashiririje gusa. Nenye usanga ngo ngusigire agafunguzo. Njye nikojeje ku ikanisa, ntabwo ubundi bintu byo gusenga nayisengaga, ariko hari icyana gisigaye gisengerayo, niyo mpamvu nanjye nsigaye njya gusenga. Ahubwo akira naribagirwa ze kukamerera mperi nyine naza. Uretse gatoya kugenda, mbanze nkwibwirire nanjye, gira akantu gatoya nkubwire, sibyo? Ngira nta kibazo. Gasiki, impamvu ndi kwitegura ubona ndi ku mucyo wa danger, hari urwana rwa danger rufite bene ya mabuno amwe ameze gutya ya vodovodo. Ndi kwitegura ubwo rero, ariko sha, ikibazo rero mfite ni kimwe mwana. Ibaze papa wawe n'amezi yose mufitiye y'inzu aje agasanga turimo turitegura twaryoheje, urumva yahita nsohora mu nzu vuba vuba, ndetse n'itara akarimena. Wowe tuza fisi, papa numugireho ikibazo. Ubu yagiye mu mahugurwa iyo za Kigali, kanumvera azaza mu kwezi gutaha. Urumva rero amaze y'amezi 2. Agasikira shaje, reka kubeshya. Ejo sinamwiboneye, si uko nahise niyica kugira ngo atambona ijosi ntaba yararivanyeho. Sha, byihorera, ibyo uvuga ntabwo ubizi. Umva, we nugira ikibazo nyine na Christine yibagiwe, yahise aza aragatora no kwihagarika nigeze yihagarika, myenda yarihagaritse mu modoka. OK Gasiki, nimba ari ibyo, reka ntegure aya meza ku buryo umukobwa ntari bugere hano ari buhayoberwa, ari bugire ngo ni i Burayi, uri kumva? Ahubwo nibagiwe, reka mpamagare uno mukobwa, urumva, hanyuma mubaze aho ageze, hanyuma ugende umuntorere hariya ku muhanda, sibyo? Nguhe amafaranga ugenda unyishyurira na moto. Halo, Angeli, ugeze hese? OK sawa. Noneho nimba wahageze, hari umwana, hari umuntu w'umusore witwa Gasiki uje kugutora. Sawa. Yambaye ipantaro y'ubururu n'inkweto z'umutuku n'agashati karimo amabara nyine ameze nk'ay'abakobwa. Sawa, urakoze Gasiki, ngaho genda rero ujye kumunzanira. Amafaranga nyine. OK. Si ari haruguru, si hari ahandi? Ni hariya ruguru. Ngende nishyura ako kamwe. Wihute. Urasa nanjye reka mbere. Gutegura gutegura. Kabisa. Ndabona kino kiginga we turimo amezi agira muri angahe kurya imbwija, none cyo ngo kigiye gusohokana abakobwa kiryoshye. Uretse kanze mpamagare papa kigomba kitwishyura amafaranga kiturimo. Aro Igo papa, kiravuye iby'inama urimo bireke, ni ikibazo cyihutirwa cyane. Kwa gushize turimo amezi agiye gusohokana abakobwa kandi yaranze kutwishyura, kiramuzana hano mu rugo. Gira vuba buke. Muri make yateguye ibintu byose, udufanta, inzoga z'ubwoko bwose, inyama, ingurube, inka, ihene, mbese muri ibintu byose. Bihagaze nka miliyoni yose yigendera. Nta faranga kiturimo sha, kigume kitwishyura. Nanjye ngiye kureba umukobwa kuri moto tuhahurire. Oya tuza, nanjye ibyo ndimo ngiye kubireka. Ni gute umuntu yicara akarya akanyara agasura akagira ibiti abona ko iranze kuko amafaranga yayigiyeho ntakeneye kuyagaruza? Ntabwo nabyemera, nanjye ndaje nimanukire. N'ahandi ku muhanda. Sawa, oya tuhahurire, tuhahurire. Sawa. Salama mabuja, niwe muzigo se wambwiye ngo nze ntware? Ni jyewe nyine. Mwese nimba ari wowe kutava kuri iyo moto ni iyaso cyangwa ngo ndaguterura. None se ko mutishyura, moto ndayivaho utishyuye? Shinguka sha, bakubwiye ko amafaranga yabuze. Gaju. Imico yawe ni intangarugero, ubwiza bwawe ni intangarugero, ukuntu ureba, ukuntu uteye, ukuntu useka, uri intangarugero. It was at this moment that he Ngaho da! Ese wa mwana we, ko mbona uri kwinyorogotora wagira ngo ufashwe n'amahembe y'iwanyu, ubaye iki? Kumbaye iki? Sinakubona ko nshaka kunyara, ahubwo wenda ndabona ufite urubuno runini, yingiriza ahangaha n'inyerera ahangaha, ko ntabwo nabona ahandi ho nyara. Ararararara, uba ushatse kuvuga ko ikibuno cyanjye wakikingirizaho ukanyara? Reka abana mushira isoni, nyarishwa ibyo nyarishwa, tugenda. Yingiriza ibyo unyingiriza, cyangwa niba ubyanze shogoshera ugenda urebe wa mugabo wawe, dore ko umubona. Namubona se? Nimubura ndagenda nyoboza. Ere uyoboza uriya amazina yakubwiye ntabwo ariyo yitwa. Buri karitsiye yagezemo agenda yita amazina agiye atandukanye, mbese ameze nk'uwaturutse gereza. Genda uyoboze, nakubwira iki? Ngaho nyine ngwino wikinga ku mabuno unyare, ubundi tugende. Nyine kiri ikibuno cyawe guca neza, abantu bari guturuka hariya batambura. Are you sure, Emmanuel? Are you normal? Jesus is Lord. Gahindukira, nasoje. Ishishishishi, kirabona ukuntu kinyariye? Ngaho managura se nyine. None se ngiye ninyariye? Ubwo nyine zivanze, twahuje amaraso. Aha, tugende, tugende. Kihuse se nyine. Imbere ikindi utanga uburere buteye imbere, narisobanukiwe. Yambi yambi! Nese chéri, kuje ibinwa wabijebetse? Moto yakugwishije? Uyu mwana yakubwiye nabi? Byagenze gute? Ntabwo cyambwiye nabi, ariko cyanyariye. Unyarira si niyo mpamvu ubonye urugabo rwawe ugatutuma nk'ikirindari cya senkani. Rero nushaka uwaroga uwo muganga, ufite amarira menshi. Gasike, usigaye amenyera njye turagusa. Chéri, rati yizire nkwihoreze, yizire chéri, ni karibu hano chéri. Kanigira no muri gahunda zawe. Genda kajya mu ruzi cyangwa ujye muri zira nywera. Jesus Christ of Nazareth. Chéri, irira akabombo, reke iriya nyamaswa. Irira akabombo. Wayumvishe? Urumva ukuntu umutobe uri kumanuka umanuka mu nda ahantu hose no mu mabere hose? Chéri, wayumvishe? Nese chéri, ndishe na biswi n'akaji ndakanywa? Cyane rwose. Mo sọ fún yẹ ẹ, mo sọ fún yẹ ẹ. Ariko ubu iki gikobwa sinakibeshyeho, ubu cyavamo umugore nshaka? Are you sure, Ko Emmanuel? mbona kirya nk'igikurikiwe. Chéri, muratekereza iki? Chéri, natekerezaga uburyo tuzabyarana abana beza cyane. What? Urumva, ntekereza n'uburyo uri mwiza, ufite amatako meza, uri mwiza ahantu hose. Chéri, wariye se? Wariye amabiswi? Iryo rwose wishime, kanange ahubwo ngufashe. Chéri, urye byose, urye bombo, urye biswi, unywe na jus, byose nta kibazo, sibyo? Angel, uzi ko uriya mupasiteri yigishaga neza neza, nawe ndi kwirebera, noneho nkumva igitima kiri kudundadunda nk'ingoma y'abaporoso, umwuka wari wahagaze neza neza, nawe nari ndi guhumeka. Ese Gasiki, ntukabeshye, wari waje gusenga, wari waje kunsenga? Ubusa njye n'Imana duhuriye? Ngo muhuriye gate? Ahubwo mupfana iki? Ko ngiye nkubonye ubona uri kabikira Mariya kigendera. Ariko nawe wagiye kakubeshya, uragira ngo njye ngenda niyemeye? Wiyemera, nushaka uzajya ugenda wiyemera, kuko Imana nahita gutatsa izahabu z'amaburo. Urakoze, basi reka nkuhobere. Hehe, ririya jambo ry'Imana buriya ngo yaravuze karamwambutsa. Ijambo ry'Imana mubumbe narebye, dore isoni zabwo. Si ubu nkamwe muvuye gusenga, ubu si isengesho mwasenga ryarenga para? Nyine. Uyu mukobwa yambwiraga ibyo yeretswe, bihurana n'ibyo nanjye maze iminsi ndota nyine, nibyo bintu twaganiragaho abantu bavuye gusenga nyine ku ijambo ry'Imana. Ngo ijambo ry'Imana? Wavuze ijambo ry'ubusutwa ko ntacyo nkutwara. Gusa mukomeze mufatane uko mwari mumeze, n'ibyo binywa byanyu mubikozanyeho nk'uko mwari mubitangiye. Wumvishe? Muzane se ibyo binywa byanyu mubicomekanye uko mwari mumeze, mutazavuga ngo narabavunde. Mugire se, wumvishe? Mucomekanye, rekana nigendere. Ariko nubwo cyari kiri kuniga, cyari gitangiye kunkorera umuti. Kagukorera umuti? Ntabwo uzi njyewe. Ubwo ndabona mu rugo bameze nk'abaje, reka ngende. Umva, ntabwo wagira guherekeje ibikobwa, reka nkugeze hariya imbere. Yesu we, indaya mbaye! Ese chéri, nta bindi bintu turya ko numva amabiswi angeze ahangaha? Aho watuje, amafaranga arahari, inkoko zirahari, nushaka yewe turagutekera n'amabuno y'ihene. Urumva hari icyo wamburanye koko? Umurarega cyana cya mabukwe. Nicyo ngukundire rega. Ariko wibuke ka karirimbo twigaga, ntabwo twigeze tugasoza. Haguruka tugaceze. Nimwe banjye, wowe utarabimenya, kora subscribe niba bawe baguha filime zirenze n'agasikira urenze kuri management ihenze nze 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 nze. Humura, humura chéri, Uzi ko utumye mvunika? Ese kiri yanyariye, none nawe uramvunnye. Nakuvunnye, pole, ni uguhangana ntabwo. His mom. Erega mwigambye ibintu byose, mwariye ihene, mwabaza amabiswi, amajire. Reka sinakubwira niko amezi 5 utanyishyura koko. Cyangwa se reka nkubwire, iyi nzu ubamo niyo kwa nyoko cyangwa niyo kwa so? Bose rwose ntabwo nakwanga kukwishyura. Ibi bintu reba ahangaha nibyo chéri wanjye yazanye, yaje abyitwaje muri kariya gakapu. Ariko unapfushije inkoko zanjye, mfusha ingurube zanjye, mfusha Mana, mfusha ihene zanjye, ubu nawe uragira ngo ngupfushe koko bose? Abyitwaza ibiki? Umva wewe, nushaka nanjye ungereka aho ngaho, uri kumva neza? Ahubwo reka nze nkwereke. Hey, Jesus Christ of Nazareth. N'aka gakapu ntabwo ndi bugasige. Naguze kuko bose urabitwaye. Iyi telefone yo ndabizi iravamo ayanjye, harusoni ajya kwirirwa uzana abakobwa umaze amezi 5 utanyishyura. Chéri, nako bose, ni ukuri ko Imana ya telefone ni iyanjye. None nimba ari iyawe n'urugo n'urwawe, ndagusabye nkuraho izo njaba ngo ni intoki, kuko njyewe umubaro mfite, umubaro mfite. Rwose mubabarire, rwose mubabarire, rwose telefone niyo ntabwo ari iyanjye rwose. Basi uzaze utwara iyanjye. Nawe umuha iyawe, mvana ahubwo abajwa bajya aho ngaho. Uragiye koko? Uragiye wagarutse? None se ubwo ko banjyaniye telefone, guramo iyawe rero. Funke! Abima nyine mana tike, nibagiwe mana itike, ngenda itike nditayiye. Itike agasikirira se? Suzi ko amafaranga ariyo wayasigaranye. Tuzamuka turebe hasi ko namubona, mpita ngwita. Tuzamuka nyongera. Nishima, maze igihe nishima, gasikira utuma nishima cyane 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 cyane. Gasiki, nyuma y'amafaranga wazaguhemesha itike. Amafaranga? He, amafaranga bavuga yandi ya moto? Mwese njyemeruka amezi umumotari amafaranga, n'ubu niwe bagaruje binatanu, iyo bamugaruje ntayaguhe umukurireho itike. Njyewe Gasiki, njyewe nigeze nkora ku mafaranga? Umva imbere sha, ntabwo kiruka.